Dore rero ni hano ngaha nakubwiraga. Ariko reka tubanze tujye kurya. Ndabona ari heza. Ni heza. Chérie, karibu ku meza rero. Murakoze. Murakoze, ndabona rwose yabiteguye. Chérie, basi Janvier, rusha ibihera. Sawa sawa sawa. Nayibonye. Jesus! Mwatetse imvange kabisa. Chérie, burya mwatetse imvange? Igihe gishize nkubwira ngo nzagusura mwatetse imvange. Don't cry, don't cry. N'udushyimbo ndabona hashizemo na pavuro da. N'ukuntu nanga imvange. Buriya njye nikundira amafiriti, inyama cyangwa se n'inkoko. Buriya numvaga ko ari nkabyo mwatetse. Oya, gerageza tuzabirya ubutaha, ariko nazo zimeze neza. Zimeze neza rwose. Akira ahubwo gerageza rwose ushireho utwo ubashije. Murampemukiye, numvaga mwatetse nk'umuceri, pilawu. Se akadogo wawe nta kindi azi guteka uretse imvange? Aragerageza. Imvange yanyu rwose urabona nta kigenda. Ugomba kuzamubwira akongera, basi akajya ashyiramo nyine na salisa igaragara. Ubuse koko udushyimbo natwo aba yashyizemo cyangwa se ubu se chérie ubu uramuhemba? Ndamuhemba ariko anateka neza. Nase urabona imvange ashyiraho ibyo ushobora, nta kibazo rwose. Ese koko murateka ibirayi mugateka n'utuntu tungana gutya? Oya, shyiraho nta kibazo. Nta kibazo kabisa. Kuri uyu mukozi wawe rwose njye ndabona ninza kubana nawe tuzahita tumwirukana. Oya, nta kibazo rwose, tuzashaka undi. Ndabishyira hese ko mbona n'izi sahani zawe ntazi ukuntu zimeze. Oya, koresha ntinabi cyangwa gira gutya. Gira ibyo ushoboye. Ahantu njya ndiraho ka gatubutse nyine ukuntu. Gatubutse. Ariko naba nkibi. Oya, dore nawe hasigaye umwanya shyira. Se nta n'agasenda. Nta n'agasenda. Janvier. Yes. Nzanira urusenda di. Yego. Will you keep quiet? Mpereza ariko urusenda. Bose, uyu ni umushyitsi wawe se? Uyu ni chérie wanjye sha. Ni chérie wanjye. Imvange nayitetse numva nyishaka, ndabona yashizemo. Umushyitsi wawe rwose ni Mva kandi ibyo mba nkubwiye, uraba umwirije. Nivugiraga sori kabisa. Sahani yamubanye ntoya. Ese uyu nguyu niwe wabitetse? Niwe Janvier tubana hano ngaha rwose. Hanyuma se ubwo ngubwo gusa amafaranga bamuhaye niyo akoresha, mwamusore ufite umushyitsi Mabuja, imvange ujaye ikibaye. Nta kibaye se ubu watetse ibingana bite? Jesus! Umushyitsi bateka ibiryo bingana bitya? Ariko chérie, twe tugeze dusenga. Katubanze dusenge nyamuneka. Nta kibazo. Don't cry. Don't cry. There is God. Oh. Will you keep quiet? Oh no. Ese nta kaji mwateguye?